Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Akunze radio nyinda wasubije muri kumwe na Musabyimana Gaspar. Turi ku cyumweru ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatandatu muri 2024 ndabasuhuje. Ndabasuhuje maze iminsi mbagira ikiganiro ku mugabo wa buri birengero witwa Aphrodis Matuje. Inzira y'umusaraba yanyuzemo ngira ngo yakoze benshi ku mutima. Mu banyuma babonanye batumye ndetse anaburirwa irengero harimo uriya mugabo witwa Jean de Dieu Kabare. Jean de Dieu Kabare muzi ko bwa nyuma ari wagiranye ibiganiro na Aphrodis Matuje amubwira ko agomba gushinja Calixte Sankara. Icyo gihe nababwiye ko yamuzaniye ikamyo yuzuye ibiribwa akavuga ngo agomba kwemera akayijyana bakamufatira mu nzira akavuga ko ibyo biryo yarabishyiriye abarwanyi ba FLN. Ibyo rero muzi ko Matuje yabyanze kuva ubwo nibwo yaburi irengero n'ubu ngubu ntaraboneka imyaka igiye gushira ibiri y'itatu. Ariko byanyanze munda ngezeho ndibaza ntariko uriya mugabo witwa Jean de Dieu Kabare ni iki? Itohoza nagezeho nuko uriya Jean de Dieu Kabare ari umuntu wazobereye guhungeta abantu ari mu Rwanda imbere ari ndetse ari no hanze. Nimukurikire. Reka mpere kuri dosiye ya Matuje. Matuje muzi ko burya afatwanyira ngo mwarabyumvise yafatwanywe n'abandi bantu. Mu bagabo bafatanwe hamwe harimo uyu witwa Zakari Nzeyimana. Zakari Nzeyimana yari ahari ya za Rusizi nawe afite farumasi ari inshuti ya Matuje muzi ko babafashe hamwe kuko yagomba gufasha Matuje kwambuka bakajya muri Congo. Noneho babafatiye hamwe ariko uyu Zakari Nzeyimana ntabwo yigeze aboneka we. Matuje we yarabonetse yagize ati ariko uyu Zakari Nzeyimana yarazimiye kandi mbabwiye ko uyu nguyu Kabare ari mu bantu bakomeje kubahungeta. Ni ukuvuga rero ko uriya Kabare nawe umuntu yavuga ko mu byatumye Nzeyimana azimira birimo. Ntabwo aribyo gusa kuko Nzeyimana baramufashe baramufunga nyine na ba Matuje babajyana ikami hariya muzi imyaka bamazeyo n'imyaniko. Hanyuma ariko ikintu cyatangaje ni uko uyu mugabo Nzeyimana abana be babiri batoye rwose. Umukuru yari afite imyaka 9 yiga mu wa gatatu w'amashuri abanza, umuto yari afite imyaka 6 nawe yiga mu wa mbere w'amashuri abanza. Abo bana rero isa bamaze kumufunga bamaze kumuzimiza batazi ahafungiye, abo bana be basanze bareremba mu Kivu. Namwe munyumvire, abana b'imyaka 9 n'imyaka 6. Noneho abantu barumirwa nyina ngo yari nyina yakoreraga ngo njyanama y'akarere ka Kanyamasheke yari yagiye mu butumwa bw'akazi Kigali asiga abana mu rugo ndetse bari kumwe n'umukozi ariko ngo ntibamenye igihe babajyaniye. Noneho ku manywa y'ihangu rwose saa 5 basanga baririmba mu Kivu. Murumva ibyo bintu mpora mbibabwira FPR ifite ubugome buta umuntu atabona uko avuga. Hari igihe mvuga ngo ni abategetsi n'ubutegetsi bw'ikuzimu abantu bamwe bakabipinga ariko ntabwo ari ibintu bisanzwe. Urumva baravuga bati ise turamujimije none n'abandi tugomba kubababaza ndetse tukanamubabaza. Urumva aho hari ari mu ngorane z'abagabo ariko urumva iyo bagufunze uri muri gereza uri mu y'abagabo birwa gukubita izakabwana bigakubitira ko noneho umenye ko n'abana bawe wari ufite babishe bombi noneho bakabica urupfu rubi cyane. Murumva kwica abo bana abana bato imyaka 9 n'6 niko mubwiye ukumva ngo bari hejuru y'Ikivu naho ufungiye uta umutwe. Ni ukuvuga rero ko bavuga bati urafunze ariko niyo uzavamo warabagisenzegeri. Uretse ko urumva baramujimije ntabwo yigeze aboneka. Ntabwo aribyo gusa ko icyo gihe bafataga Matuje nabonye ubundi buhamya bw'umugabo witwa Rurono na Jean Damascene. Rurono na Jean Damascene nawe n'umugabo wahoze ari juge bamufashe muri icyo gihe cyaba Matuje ngo nawe n'ubu bantu wa Rusizi hariya bamuziza ngo ko yabaze ibintu by'abacengezi nawe baragiye bamujyana ikambi. Ikiganiro cye nacyumvise yagiranye n'uriya mudamu witwa Uwimana Nkusi Agnes nongeye kumushimira. Aravuga nanone aravuga ati baranjyanye badupfutse mu maso baragenda tumara imyaka tutazi aho turi bageze aho badukuramo barongera badupfukura mu maso ati niho twamenye ko twari kandi. Ariko nawe umugore witwa Mukandori Anne Marie FPR ngo yari yamugize burugumesitiri wa Karengera wa komine Karengera icyo gihe yari gihari 1996
baragiye ronona ngo agiye hafi iwe kunywa gacupa ndetse ngo asangira n'umugabo wategekaga ikigo cya gisirikare aho ngaho yumva amasasi waravuze barahaguruka bajya gutabara we n'uwo mugabo w'umusirikare wategekaga ikigo cya gisirikare cyaravaho basanga n'uriya mugore Mukandori Anomali bakubise amasasu hose yabaye inyama gusa ronona ngo arumirwa nyuma rero niho bamufashe nawe bamujyana ikami amara imyaka afunze urumva bisi ni ibintu biteye ubwoba muri iyo minsi bamaze kwica uriya mudamu Mukandori ngo bamuzizaga ko yarengeraga ngo abahutu bene wabo bakavuga bati twabonye urengera abahutu bene wanyu nawe interahamwe bamukubita amasasu rero urumva uwo mugabo rero utegeka ikigo cya gisirikare ngo yiraje inyoni nyinshi ngo aravuga ngo ibyo bintu ni ibiki ariko murumva bapfuye bure kuko ntabwo bigeze bakora nyite ngo bamenye uko byagenze kandi uwo mugore uwo mudamu ngo yari afite abasirikare muzi ko umuntu wese w'umutegetsi hariya niyo waba uri muto baguha abasirikare ba escort ariko abasirikare ahubwo nibo bakwica kuko nk'uwo mugore yari afite abasirikare ba escort ariko wamenye yarapfuye ateze kandi yari burugumesitiri yari akomeye cyane nawe akomesitiri ubundi kugira ngo uzumurase kandi afite abamurinda ntabwo byumvikana icyo gihe cyane muri karengera bagize ingorane zikomeye cyane kuko nyuma y'icyumweru bamaze kwica uriya burugumesitiri niho gereza yaho bayitwitse naho hapfiramo abantu 76 ni ibintu birebire cyane murumva ibyo byose ndashaka kubereka ko ribu na bariya ba kabare ni abantu nyine bazobereye mu bikorwa by'ubwicanyi ubundi kandi bagombye kurengera abaturage icyo ni kimwe ahandi tubona uriya kabare ni muri dosiye ya Victoire Ingabire nawe ariko yaratinyutse arabivuga aravuga ati bahora abantumiza muri ribu nkagenda nkirwa izuba rinyica inzara rinyica ati ibyo bintu kandi bikorwa n'uwitwa mu bantu babikora barimo uwitwa Kabare Jean de Dieu reka iyi videwo ya Victoire Ingabire nyibashyireho muyumve mwumve ibya Kabare Rwanda abanyarwandakazi kuba mfashe uyu mwanya nagira ngo mbahe ubuhamya ku bijyanye n'ibazwa maze mu iminsi muri ribu kuva mu kwa cumi umwaka ushize wa 2019 kuba mpisemo gutanga ubuhamya uyu munsi si uko hari ikidasanzwe cyabaye niba buri gihe iyo ngiye kubazwa muri ribu ubusanzwe mbere y'uko ibazwa ritangira umugenzacyaha mu burenganzira kumenyesha ufite harimo no kutemera gukorerwa ibikorwa by'iyicarubozo ku mubiri cyangwa mu mutwe nyamara ibyo baba bakoze bihabanye n'ubwo burenganzira baba babanje kukwibutsa ubu buhamya ngiye kubaha ni ukugira ngo mbereke ko inzira ya demokarasi no guharanira impinduka mu mahoro ubusanzwe ari inzira ikomeye ariko noneho cyane mu gihugu cyacu ikaba ari inzira ndende kandi ikiri kure uyu munsi ku itariki ya 6/2/2020 saa 4 nari ngeze ku biro bya RIB uko bari babinsabye mpamagara umugenzacyaha witwa Mbanzabugabo Michel kuko ni twe dufitanye gahunda abwira ko ari mu nama ko agiye gusaba umugenzacyaha Kabare Jean de Dieu mugenzi we akaba ari unyakira kuri reception ubwo niko bambwiye ndagenda njya kubanicaye mu modoka hanyuma y'iminota 30 haza umugenzacyaha arambwira ati ngwino tujye kukwakira anjyana mu biro by'umugenzacyaha Kabare Jean de Dieu nicaramo ibyo biro nabibazemo amasaha 2 n'igice ibazwa ritaratangira nta nicyo ndimo nkora nyuma y'amasaha 2 n'igice bambwiye bati ngwino tukujyane mu cyumba tujye kukubarizamo ndagenda ngeze hasi uko twanyuraga muri parikingi umushoferi ambonye ati imodoka munyuraho ndamubwira nti kwatsa imodoka kuko sindabazwa ahita ambwira ati none se urabazwa ute kandi ukwanganira amategeko metre gatera gashaba nk'uko mubizi ni unyunganira avuye hano bamubwiye yuko ibazwa ritangira nyuma saa 6 ibyo byakozwe nicaye muri bya biro byo kwa Kabare nta wigeze ambwira ko umunyamategeko wanjye yaje kandi ko banamushubijeyo none muri genza cyangwa twari kumwe ahamagara Kabare aramubwira ati noneho Ingabire arasabye kubasubiye mu rugo ubwo n'umunyamategeko we mwamushubije mu rugo noneho akaza kugaruka kuri iyo saha Kabare atuyaye gusubira mu rugo n'umunyamategeko we turamubwiye ngo agaruke ubwo njya kwicara muri cya cyumba ariko hashize nk'iminota 30 ndongera ashaka uko mpamagara metri ndamubwira nti ko bite kutarangiraho atariko njye bambwiye ko ibazwa ritangira saa 8
ubwo nahise numva nyine ko bambeshye nicariraho saa munani n'igice ibazwa rya nibwo ryabaye ni ibazwa ritafashe iminota 30 bambazaga ku bijyanye n'ishyaka darufu ibyo dukora nyuma rero ubwo ba metra ahise agenda bahita bambwira bati uburetse wowe kugenda tubanze turebe abayobozi mubanze muvugane abayobozi baribo ndavuga nti njye nta kibazo ariko ibyo mu by'ukuri ni imvugo barabambwira buri gihe ibazwa ryanjye iyo rirangiye barambwira bati tujya gushakira abayobozi mubanze muvugane nta na rimwe abo bayobozi navuganye nabo nyuma y'amasaha abiri nk'uko byagenze uyu munsi nyuma y'amasaha abiri bagaruka kubwira bati ba bayobozi ntabwo babonetse akarusho uyu munsi ni uko bambwiye bati mu gitondo ugaruke kugira ngo uvugane na ba bayobozi njye gusubirayo mu gitondo nese mubwira nti ntacyo bintwaye rwose mu gitondo ndaba nagarutse murumva uko guhera saa yine za mu gitondo nicaye ku biro bya ribu ubu mbabwira ubu ni saa 11 n'igice nibwo nkiva kuri ribu nibwo ngarutse iwanjye mu rugo abo masaha yose nicaye kuri ribu baba batekereza bati umuntu ashobora gutekereza kugira inyota ntibatekereza bati umuntu akeneye kurya nk'uko cyane cyane ko bakubwiye ngo uze mu gitondo kandi bazi neza ko muri icyo gitondo badahari bazi neza ko ari kubaze nyuma ya saa sita murabyumvise ntacyo mbivugaho murabyumvise reka noneho kugira ngo tunyarutse reka nshyireho irindi ijwi mwumve muri ya dosiye ya Rwigara nanone tubonamo Kabare kuko ho biranakomeye igihe umuryango wa Rwigara bamaze kwica Rwigara asinapo muzi ko nabo bawototeye nk'uko mbese bafunze uriya Nzeyimana bamaze kumuzimiza bamujyanye ikame hariya kumufungira mu mwobo uko bishe bariya abana be no kwa Rwigara babadutsemo ibyo ngibyo ngira ngo murabizi bafunze uriya mugore wa Rwigara Adeline Mukandemanyi bafunga Diane Rwigara undi mukobwa aherutse kwitaba Imana mwarabyumvise mbese umuryango wabo bawugeze habi amazu barasenye mbese n'ibintu mbabwira FPR ntabwo ari abantu basanzwe uriya butegetsi bw'ikuzimu bukora bafite ubugome buteye ubwoba n'ibi rero nabyo ni kimwe Adeline Mukandemanyi ngiye kubashyiraho nawe amajwi y'icyo gihe ndibuka ni amajwi yasakaye kuri murandasi icyo gihe Adeline nawe yagize ubuhanga bwo kuyakwirakwiza nongenda mbona aho yatabazaga icyo gihe iyo atabaza muze kubyumva neza iyo ajya kurangiza ako kaudiyo kagiye kurangira murumva hari aho avuga ati Kabare utanyicira abana ni Kabare uriya Jean de Dieu ni ukuvuga ko mu bagabye y'igitero banigaguraga uriya muryango wa Rwigara n'ubundi Kabare Jean de Dieu arahari ngaho nabyo ni mubyumva ubu ntawe ukigira mu burenganzira murangije muratugereka imisoro itarigeze ibaho amabwiriza twayamenyereye zana agira kuba tetemo reka mwese urungirwe muza mubeshya muza mubeshya isi yose zana watugo murase waretse nkavuga ko mwabazanye mwaretse tukavuga ko batuma mwabazanye igiti ko nta n'ubwenge mugize mwagize ngo bose nabicara nkamwe leta yiyemeje kumara abaturage bayo mumaze icyumweru mutuboshye muturindishije abatete uzanye abanyamakuru reka tubabwire tumaze icyumweru jya n'abana banjye tuboheye muri uru rupangu turi mu mapingu baradusahuye inzu yacu barayishenye parafo yose irashenye ibintu biri hasi inzugi zose barazibomaguye amafaranga yose barayatwaye barashaka kujya kumwica nicyo bamenyereye Kabare abana banjye murabica ukazabazira niba ufite kuva 1995 yenda yabicanye aho yatumereye ikindi nabonye muri ubushakashatsi nakoze ni dosiye y'umugabo witwa Jean de Dieu ihora habona muramwibuka muri ya dosiye yo gusenya abanyayi ni umwe mu bantu bavuze bati ntibishoboka ajya mu bucamanza araburana arakutsura ariko byashyirwaho umufunze ariko numvise ikiganiro cye nawe icyo kiganiro aravuga ati ibintu ni igitangaza ati muri ribu narahasiragiye biratinda ati
najyagayo bakambwira ngo uze ati nkamara y'amasaha ane nicaye atatu atanu ati ibyo bintu byakorwaga n'umuntu witwa Kabare afatanyije n'uwitwa Mbanza Bugabo ati bakantererana bati Mbanza Bugabo ntawe harire bakabare Kabare aticara aho ngaho amasaha n'agashira ateje uzagaruka amasaha n'agashira yaravuze ati barantereranye Kabare arabivuga neza aravuga ati Kabare yanyutse nabi biratinda ariko byashyizweho amufunze ubu ngubu kiriya kiganiro yatanze yagitanze avuye muri gereza avuga nyine umusaraba wose yanyuzemo kandi bamuhora umutungo we nk'uko abivuga muri ibyo bintu rero ndabwira ni Kabare n'umuhanga muri biriya bintu bya torture morale mwumvise ukuntu yirizaga ingabire yariya kuri rebo ukumva ukuntu yirizaga uriya ihora habona kuri rebo ni ukuvuga ko ni bya bintu byo kugira ngo umuntu umutwe akwice mu mutwe reba kwicaza ahantu amasaha n'atanu agashira wicaye utazi icyo utegereje ukabikora icyumweru cyose buri munsi uza ukicara buri munsi uza ukicara ni torture iteye ubwoba niyo umuntu atagukubita ariko abakwishe pepepe kandi noneho yakunywa akagucira yakunywa akagucunaguza yakunywa akagira ate akakuka ibitutsi akakuka inabi nk'uko uyu mugabo ihora habona abivuga ati banyukaga inabi buri gihe ni ukuvuga rero ko uriya mugabo akora torture z'intangarugero ubwo rero izindi torture akora izo nizo abantu batinyutse kuvuga abatavuga nibo benshi kuko nk'uko nabyo bwiye mwarabyumvise Matuje avuga ati ikame narabumvaga baboroga ahantu hose bafungirwa abantu bababoroga babakubita babagira ibya mfurambi andi makuru nabonye nanone ni uko uyu nguyu Kabare Jean de Dieu agaruka muri dosiye ya Rusesa Abageni yaje mu Bubiligi yaje ngo mu Bubiligi hari abantu babwiye bati yaraje ndabwo arahungeta abantu biratinda ariko cyane cyane muri dosiye ya Rusesa Abageni impamvu agarukamo mwumvise ko muri dosiye ya Rusesa Abageni bavuga n'ubundi uriya Mbanza Bugabo Michel ni ukuvuga ko muri Hibu Mbanza Bugabo Michel n'uriya mugabo Kabare Jean de Dieu ni abantu bakomeye cyane mu bintu by'ihungeta nibo bari ku isonga uyu rero Kabare Jean de Dieu yaje hano muri buka kw'icyo gihe uriya niyo umwungeri pasteur wajyanye Rusesa Abageni i Dubai ni ukuvuga ko uko bigaragara Mbanza Bugabo agomba kuba yaravuze ati wowe Jean de Dieu Kabare ya mu Bubiligi urebe uko ni ukuvuga ko kugira ngo bapange biriya bintu byo gushimuta Rusesa Abageni hagombye no kuza hano bagatanga amafaranga wenda bayaha uriya mupasiteri kuko kugira ngo akore yagombaga umushahara kandi uwo mushahara niba ari kunyuza muri banki ni ayo mafaranga bari kumupfunda za miliyoni bari kugira ngo ni ukuvuga rero ko amwe bayazanye mu mifuka wenda amwe n'uriya Jean de Dieu Kabare wayazanye aje hano yego yaraje mu kazi yaraje mu bindi ariko murumva ntibagenzwa na kamwe kandi koko abantu bamwe baravuze bati twarabonanye wasangaga ari umuntu utoroshye azi guhungeta abantu cyane ni ukuvuga rero ko nawe aza hano nabyo muri dosiye ya Rusesa Abageni abifitemo uruhare rukomeye cyane kuzigira Rusesa Abageni bamujyanye bakamushimuta bakamugeza i Kigali ngibyo nguko ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.